Bavandimwe nshimimana ko impaye ubuntu bwawe bukomeye kugira ngo turusheho kongera kwigana ijambo ryayo mu buryo nyine tujya tubikoramo. Murabizi ko turi gukora ku ncamake yo mu bitabo byo mu Isezerano rya Kera kugira ngo turusheho guterwa imbaraga no kujya turushaho kubisoma no kuryoherwa n'ubuntu bw'Imana kubera ko yashimye kutwihishurira muri byo ndetse igashyira n'ubukungu buremereye muri byo. Rero nk'uko twari tuvuye ku gitabo cy'Abalewi aho twabonaga Imana isaba ubwoko bwayo kuba ubwera nk'uko nayo ari iyera, ikagerageza kubaha ibintu bigiye bitandukanye bibatandukanya n'abandi banyamahanga, kuko kwera nyine ni ubwoko, kwezwa ntabwo buri gihe bivuga ko ari ikintu kijyanye no kurwana n'ibyaha gusa cyangwa se kurwana no kutumvira Imana, ahubwo hari ukwezwa nyine ko gushyirwa ku mpande kugira ngo aba bantu babe barobanuriwe gukora imirimo y'Imana, babe barobanuriwe kudasa n'abandi banyamahanga. Niyo mpamvu rero iyo bijemo kwera nyine kw'Imana cyangwa se Imana iri gusaba Abisiraheli kwera, byabaga bivuga ko ari ubwoko yatoranyije mu yandi mahanga ikabushyira ku mpande kugira ngo ubeho kubwa izina ryayo. Rero iki gitabo cyo kubara nacyo kiri muri bya bitabo bitanu byanditswe na Mose, ni igitabo cya kane mu bitabo twita ibitabo by'amategeko cyangwa se muri Bibiliya y'Uruheburayo izwi nka Tanakh. Ibyo bitabo nyine byitwa Tora, ndetse nubwo iki gitabo nyine cyitwa kubara hagendewe ku gikorwa cyo kubara Abisiraheli kigaragara mu gice cya mbere kugera mu gice cya kane ndetse n'igice cya 26, ariko izina rizwi cyane mu Ruheburayo ni izina risobanurwa ngo in the wilderness cyangwa se mu butayu muri Bibiliya y'Uruheburayo. Kubera ko nyine iri zina ryo kubara rigaragara muri Bibiliya ya mbere yahinduwe mu Kigiriki iyo bita Septuagint, bikongera bikagaragara cyakoze no muri Bibiliya yahinduwe mu Kilatini ya mbere bita Latin Vulgate, ariko muri Bibiliya y'Uruheburayo nyine babyita in the wilderness. Icyo ibi bivuze rero ni uko iki gitabo cy'ubwacyo cyerekana nyine amateka y'Abisiraheli bari mu butayu cyangwa se cyerekana urugendo rw'Abisiraheli rwo kuva mu Egiputa, ibintu bagiye bahuriramo nabyo kugera Abisiraheli mu by'ukuri basohoye mu gihugu cy'isezerano cyangwa se bitegura kwinjira mu gihugu cy'isezerano ariko Imana yari yabahaye cyitwa Kanani. Iki gitabo mu gitabo cy'Abalewi twabonye cyane hari ukuntu cyerekana Imana iri kugenda iha Abisiraheli instructions zigiye zitandukanye, ariko bitandukanye cyane no muri iki gitabo, kuko muri iki gitabo tureba ukuntu Abisiraheli bagiye barispondinga cyangwa se bagiye bagira uburyo nyine bitwaye muri ubwo buryo Imana yari abahaye bagomba kubaho kandi butandukanye n'andi mahanga. Rero iki gitabo nyine gifata iryo zina ryitwa mu butayu cyangwa se in the wilderness muri Bibiliya y'Uruheburayo kubera igice cyacyo cya mbere ku murongo waho wa mbere, kubera ukuntu by'ukuri
avuga ko nyine Abisiraheli bari bari mu butayu. Reka tugerageze twasoma. Haravuga ngo Uwiteka abwira Mose mu butayu bwa Sinayi ari mu ihema ry'ibonaniro ku munsi wa mbere w'ukwezi kwa kabiri k'umwaka wa kabiri bavuye mu gihugu cya Egiputa. Ati rero mu by'ukuri turi kubona uyu ari umwaka wa kabiri Abisiraheli bari bamaze bavuye mu gihugu cya Egiputa, ariko tukabona nyine Uwiteka abwirira Mose mu butayu. Igitabo rero cyerekana nyine urugendo rw'Abisirayeli cyangwa se urugendo rw'ubwoko Imana yarobanuye mu mahanga yose. Rero iki gitabo kibanda ku bintu byabayeho kuva mu mwaka wa kabiri kugeza mu mwaka wa 40 Abisirayeli bavuye mu Egiputa, nimba tubyumva neza aho gitangirira. Kuko kuva ku gice cya mbere umurongo wa mbere kugeza ku gice cya cumi umurongo wa cumi, Abisirayeli bari bari mu butayu bwa Sinayi, ari naho Imana yabahereye amategeko, ari cyo gihango binjiranyemo na Mose, ari byo twarebye. Mu by'ukuri Imana nyine iri kubaha amategeko mu gice 19 byo kuva. Iyo tuvuye ku gice cya 10 kuva ku murongo wa 11 kugeza ku murongo wa 12, tubona Abisiraheli bimuka bakava mu butayu bwa Sinayi bakajya aho bita mu butayu bwa Kadeshi cyangwa se Kadeshi y'i Burineya, ariho hagaragara ibyabereye hafi ya Kadeshi mu butayu bwa Parani mu gice cya 13 ku murongo wa mbere kugeza ku gice cya 20 umurongo wa 13, ndetse tukabona n'ibyabereye mu butayu bwa Zini. Rero mu by'ukuri bava i Kadeshi berekera i Mowabu, kuko urugendo rwabo ari Imana yagendaga irugena, nk'uko turi bugende tubireba kuva ku gice cya 20 umurongo wa 14 kugera ku gice cya 22 umurongo waho wa mbere. Iyo turebye iki gitabo tubona kirimo tugiye kureba nk'intero n'inyikirizo yacyo cyangwa se nyine icyo mu by'ukuri cyigisha cyane, cyigisha ukuntu nubwo Imana ari iyo kwizerwa yereka abantu amategeko yayatunganye n'uburyo bagomba kubaho kandi bubereye ubuzima bwabo, kuko ariyo yaburemye, ariko tukabona abantu nyine muri response yabo batajya babasha kumvira Imana no kuyigandukira mu by'ukuri mu buryo bukwiriye. Rero iki gitabo nicyo kintu cyane cyane kigenda cyerekana mu yandi magambo cyerekana. Tugiye kukireba neza tukareba ku bantu, nuko cyerekana kubaha kw'abantu, kutubaha kwabo no kongera kubaha Imana. Turagenda tubireba tukabona Imana ibacira urubanza rubakwiriye cyangwa se umujinya w'Imana uhishurwa kubera kutumvira kw'abantu. Tukabona kwizerwa kw'Imana mu kurinda isezerano ryayo bitagendeye yuko abantu nyine hari ukuntu baryishe, kuko Imana yari yarababwiye ko izabageza mu gihugu cya Kanani rwose, ari ibintu yasezeranyije sekuruza Aburahamu. Ni ukuvuga ngo muri uko kugenda Imana yerekana umujinya wayo no guhana abanyabyaha, mu by'ukuri nyine Imana ikomeza kurinda isezerano ryayo ku buryo nyine birangira ibagejeje mu gihugu cya Kanani. Rero kimwe mu bintu tugenda tubona muri iki gitabo, nuko tubona hagaragaramo mu by'ukuri generation ebyiri cyangwa se ibisekuruza bibiri bitandukanye, cyangwa se amabyiruka abiri, abantu nyine babyirukanye mu buryo bubiri. Kuko iki gitabo kigaragaza igisekuruza cya mbere cyangwa se ibyiruka rya mbere ryapfiriye mu butayu, uretse Yoshua na Kalebu, aribo barokotse kubera kutumvira Imana.
igisekuruza cya mbere cyaguye mu butayu, ahasigaye tukabona Imana irenyuwinga igatangira kongera guha amabwiriza igisekuruza cya kabiri kugira ngo cyinjire mu gihugu cy'isezerano. Tubona impamvu igisekuruza cya mbere kirimbukira mu butayu ari uko igisekuruza cyanze kwinjira mu gihugu cy'isezerano Imana yari yabakuriye mu Egiputa kugira ngo bajye kugihindura nk'uko ndetse yari yaranabisezeranije Aburahamu. Tukabona rero iki gisekuruza cya mbere gifata ubuntu bw'Imana binenegwe, cyarangiza nyine bakanga kwinjira mu gihugu cy'isezerano no kutizera Imana, bityo bigatuma Imana ifata umwanzuro wo kubarimburira mu butayu igakomezanya n'igisekuruza cya kabiri. Mu by'ukuri ni ibyo bintu turi bugende turebaho. Niyo mpamvu nababwiye ko nyine iki gitabo ugerageje kuvuga ngo kirimo iki, tubona cyerekana mu by'ukuri kwizerwa kw'Imana ndetse no kutizera kw'abantu cyangwa se abantu bivovotera Imana aho kugira ngo bayizere. Rero muri ibi bintu nyine iyo turi kubireba tugenda tubona ko nyine mu isezerano rya kera cyangwa se muri iri sezerano tugenda tubona Imana yagiranye n'Abisiraheli, yajyaga ibabwira ngo nzagirana namwe irindi sezerano ritameze nk'isezerano rya kera nagiranye na ba sogokuruza ubwo nabafataga ukuboko nkabakura mu Egiputa. Muri iri sezerano tubona hari abantu bajyaga baryinjiramo ariko mu by'ukuri bidasobanuye ko bakijijwe, ahubwo ari isezerano nyine abantu binjiragamo kubera ko Imana nyine hari ibintu runaka yabahaye kugenderaho. Rero icyo bitandukaniyeho n'isezerano rishya ni uko nyine mu isezerano rishya nta bantu bajya babasha kuryinjiramo nyine badakijwe. Nyine biratandukanye cyane no mu isezerano rya kera ryabaga rikomatanyirije hamwe abantu benshi, ariko tukabona nyine bamwe ntibakijijwe, abandi barakijijwe. Aho niho Old Covenant itandukaniye na New Covenant. Turamutse tubishyize muri ubwo buryo, kabone n'ubwo byose tubibona mu isezerano ry'ubuntu ry'Imana, yenda ibyo tuzabirebaho nitusaba turi kwiga ibyo bita Covenant Theology. Imana niduha ubuntu bwayo cyangwa se nk'inyigisho zijyanye nyine n'amasezerano y'Imana. Rero muri iki gitabo nyine tugerageje kureba nka outline yacyo cyangwa se uburyo gipanze, tubona generation ya mbere cyangwa se ibyiruka rya mbere ry'Abisiraheli cyangwa se igisekuru cy'Abisiraheli kimwe cya mbere kiri mu butayu, aribyo biva ku gice cya mbere umurongo waho wa mbere kugeza ku gice cya 25 umurongo waho wa 18. Tukabona hari igihe gito Abisiraheli bamara nyine bumvira Imana kuva mu gice cya mbere umurongo wa mbere kugeza mu gice cya 10 umurongo wa 36, kuko aha tubona mu by'ukuri Imana iri kubaha organisation y'ukuntu Abisiraheli bagomba guturana n'ihema ry'ibonaniro ry'Imana rimwe twabonye ryari ryaruzuye. Imana yari yarategetse Besaleli kubaza ibikoresho byaryo. Tukabona n'ukuntu Imana iha Abisiraheli uburyo bagomba kujya bahaguruka mu ngendo bagiye n'umumaro wabo yewe ku ihema ry'ibonaniro n'uburyo bagomba kujya bagenda berekeye ihema ry'ibonaniro, kandi tukabona Abisiraheli ibyo bintu babikora batyo. Rero dutangira kubona Abisiraheli batangira kwivovotera Imana muri iki gitabo, ari nabyo bigaragaramo cyane kuva ku gice cya 11 kugeza mu gice cya 25, kuko niho generasiyo ya mbere ishira. Mu gice cya 26 Imana ikongera kubwira Mose ndetse na Eliyezeri ngo bongere babare Abisiraheli, na kuko icyo gihe Aroni aba yarapfuye, ubutambyi bwarasimbuwe n'umuhungu we witwaga Eliyezeri. Nimba mubyibuka turi kureba kronoloji y'abatambyi cyangwa se ukuntu abatambyi bari bameze mu gitabo cyabanje,
twarebyemo ukuntu nyine ubutambyi bwari bumeze, tubonamo nyine abahungu ba Aroni babiri bapfuye kubera kutumvira Imana, bitwaga Nadabu na Abihu. Noneho Imana igahita ishyiraho abandi batambyi nyine b'abahungu ba Aroni, akaba aribo bakomeza gukorana umurimo na se, aribo Eliyezeri na Itamari. Ariko Eliyezeri nyine niwe ukomeza kuba umutambyi mukuru Aroni amaze gupfa. Rero tubona nyine mu by'ukuri mu gice cya 26 ariho Imana yongera kubwira Mose ngo yongere abare ubwoko bw'Abisiraheli. Rero tubona nyine Abisiraheli batangira kwihohotera mu rugendo kuva ku gice cya 11 umurongo wawo wa mbere kugeza ku gya 12 umurongo wawo wa 16. Tukongera kubona kwigumura kw'Abisiraheli mu gice cya 13 umurongo wawo wa mbere kugeza ku gice cya 19 umurongo wawo wa 22. Tubona kwivumbura kwa cyangwa se kwigomeka kwa Mose na Aroni mu gice cya 20 umurongo wawo wa mbere kugeza kuri 29. Noneho tukabona Abisiraheli bongera kwihohotera Imana mu rugendo mu gice cya 21 n'igice cya 22. Tukabona Imana ikomeza kuyo kwizerwa ku buryo umwami wa Moabu witwaga Balaki ahamagara umuhanuzi w'ibinyoma witwaga Balamu cyangwa se a false prophet, akamubwira nyine ngo ajye kuva mu bwoko bw'Imana. Ariko tukabona Imana rwose ituma Balamu ahesha umugisha Abisiraheli. Tubona rero kwigomeka kwa nyuma kw'Abisiraheli mu gice cya 25 umurongo wawo wa mbere kugeza ku murongo wa 18. Igihe bigomekaga bagasenga Bayali y'i Pewori, bashutswe na Balamu uyu wo hejuru. Tubona rero ibyiruka rya kabiri ry'Abisiraheli i Moabu, tukabona ariho hongera kugaruka kumvira Imana. Ariho mu by'ukuri mu gice cya 26 Imana yongera gusaba Mose kongera kubara Abisiraheli basigaye, noneho bagatangira kwitegura kwinjira mu gihugu cy'i Kanani. Tukabona mu by'ukuri iki gitabo kirangira batwereka ukuntu Abisiraheli nyine batangiye gutsinda amahanga yarari imbere cyangwa se mu burasirazuba cyangwa se bataragera ku mugezi wa Yorodani. So ni nk'ibyo bintu tugiye kugenda tureba muri iki gitabo. Ariko mu by'ukuri iki gitabo kigenda kigaragaramo ibindi bintu bigenda byerekana Yesu Kristo mu buryo budasanzwe, ndetse no mu isezerano rishya bongera kugarukaho, nk'igihe Abisiraheli bivovoteraga Uwiteka akabateza inzoka z'ubusagwe zikabarya, akabwira Mose ngo amanike inzoka ku giti kuko bamuririye inzoka yacuze mu muringa, ayimanike ku giti cy'ibendera ngo abarembejwe bayirebeho bakizwe cyangwa se bakire ubwo buribwe babe bazima. Tukabona mu by'ukuri ibyo bintu uko bimeze, nako nyine Yesu yongera kubyireferaho mu kiganiro yagiranye na Nikodemo, ari kumubwira ko ibyo bintu nyine nk'uko byabaye ariko n'umwana w'umuntu akwiye kumanikwa kugira ngo umwizera adacirwaho iteka ahubwo ahabwa ubugingo buhoraho. Rero muri iki gitabo nyine tubona mu by'ukuri Imana ibana n'Abisiraheli igatura muri bo, iba mu ihema ry'ibonaniro, ku buryo tubona hari ukuntu Imana yagendaga igaragara mu Bisiraheli mu buryo butatu, mu buryo bugaragara. Icya mbere ni uko yagaragaraga nk'inkingi y'igicu hejuru y'ihema ry'ibonaniro ku manywa, nijoro iyo nkingi y'igicu ikagaragara isa n'umuriro.
ariko n'igihe babaga bakoze ibintu bibi, icyubahiro cy'Imana cyagaragaraga mu ihema ry'ibonaniro mu buryo nyine bugaragara, ku buryo nyine babashaga kubona ko Imana mu by'ukuri ibana nabo nyine muri ubwo buryo bw'uko Imana yabanaga nabo buri munsi. Rero mu by'ukuri ntituza kureba, tuza kuvuga nyine ukuntu iki gitabo cyerekana ubwigomeke bw'abantu ku Mana, tuze kubyumva nyine muri ubwo buryo. Rero mu bice byacyo bya mbere, kuva nko ku gice cya mbere, tubona nyine Imana iri kubara Abisiraheli, mu by'ukuri irababara ikabwira Mose nyine ngo abare Abisiraheli bo mu miryango 11 y'Abisiraheli, ngo abare abagabo bashobora kujya ku rugamba bagatabara, kuko nyine Imana iri gutegura Abisiraheli kugira ngo bajye guhindura igihugu ibaha. Rero Mose abwirwa kubara abagabo bo mu miryango yose bari hagati y'imyaka 20 kugeza kuri 50 bashobora kujya ku rugamba gutabara, kuko iyo umuntu yabaga arengeje imyaka 50 yashoboraga kuba ari aho nyine akaba ari umujyanama mu bundi buryo, ariko nta kindi kintu nyine ari buze gukora kijyanye n'imirimo y'ingufu, kuko nyine yabaga ashaje. Ariko nanone Imana ikaza kubwira Mose kongera kubara abo mu muryango wa Lewi, kuko baba bagombaga gukora mu ihema ry'ibonaniro bagakora ibijyanye n'ihema ry'ibonaniro. Rero tubona nyine hari ukuntu ndetse babaga batuye byerekeye ihema ry'ibonaniro, ku buryo tubona mu majyaruguru harabaga hatuye umuryango wa Asheri, umuryango wa Dani n'umuryango wa Naftali, ariko iyi miryango ikaba yarabaga iyobowe n'abo mu muryango wa Dani, noneho bagaturana n'abalewi bo mu muryango wa Merari mwene Mushi. Noneho mu burasirazuba habaga hatuye umuryango wa Isakari, umuryango wa Yuda n'umuryango wa Zebuloni. Noneho hakaba hari n'abatambyi ariho babaga batuye mu burasirazuba, ariko berekeye ihema ry'ibonaniro cyane kurusha abandi. Ni ukuvuga ngo ukuntu Abisirayeli baturaga, abalewi babaga bazengurutse ihema ry'ibonaniro, noneho indi miryango ikazenguruka abalewi. Rero mu burasirazuba habaga hatuye abalewi, ariko noneho b'abatambyi bakora mu nzu y'ibonaniro, mu ihema ry'ibonaniro bakora imirimo y'ubutambyi hamwe na Mose. Abalewi bakoraga mu nzu y'ibonaniro imirimo y'ubutambyi, bavaga nyine mu muryango wa Kohati. Noneho tukabona mu majyepfo habaga hatuye umuryango wa Gadi n'uwa Rubeni n'uwa Simeyoni, ariko nanone baturanye nabwo n'abalewi bo mu muryango wa Kohati, ariko batakoraga imirimo ya buri munsi yo mu nzu y'ihema ry'ibonaniro. Noneho tukabona mu burengerazuba habaga hatuye umuryango wa Benyamini, uwa Efurahimu n'uwa Manase, ariko nanone berekeranye n'abalewi bo mu muryango wa Gerishoni. Noneho aba nibo bari mu by'ukuri abahungu ba Lewi, Merari na Kohati na Gerishoni. Ariko nanone kuko tuzi ko Aroni ari we wabaye umutambyi mukuru, nuko mu by'ukuri abantu bo kwa Aroni bavukaga nyine mu muryango wa Kohati. Rero ukuntu abalewi babaga bashinzwe iby'ihema ry'ibonaniro, hari bamwe nyine babaga bashinzwe ubutambyi, abandi bashinzwe nyine kurinda ibikoresho by'ihema ry'ibonaniro no kubigendana iyo babaga bari mu rugendo. Abamerari bari batuye mu majyaruguru barindaga bakanatwara ibyo bubakishaga ihema ry'ibonaniro, ibyashingwaga n'imigozi kugira ngo bubake ihema ry'ibonaniro. Abagerishoni bari batuye mu burengerazuba barindaga bakanatwara amahema.
noneho abakohati barindaga bakanatwara ibyahera bari batuye mu majyepfo biri mu isanduku y'isezerano, ameza, ibitereko by'amatabaza, igitereko cy'amatabaza, ibicaniro ndetse n'ibindi bikoresho. Naho Mose n'abandi batambyi bo mu muryango wa Kohati bo barindaga ihema ry'ibonaniro ryose, bakarinda n'Abisiraheli bose mu buryo nyine Imana yabahaye. Rero Abisiraheli kuko bari bari mu butayu, hari igihe byabaga ngombwa ko bimuka bitewe nyine kuko kuva ihema ry'ibonaniro ryakuzura, Imana niyo yagenaga nyine uburyo Abisiraheli bagomba kugenda n'uburyo bagomba kugendamo nyine igihe bagomba kwimukira ahantu bari bamaze iminsi bakambitse. Ubwo byabaga ngombwa kubazinga ihema ry'ibonaniro bakaritwara bakariremereza Abalewi, asigaye Abalewi bakagenda hagati batwaye ihema ry'ibonaniro, ibikoresho nyine by'ihema ry'ibonaniro nk'uko tumaze kubibona hejuru, kugeza igihe bazagerera ahandi hantu Imana ibabwira kongera gushinga amahema bakayashinga. Rero iyo turebye uburyo bagendaga, nuko iyo bahagurukaga imbere yabo hahaga hari umuryango w'Abayuda. Ubwo umuryango w'Abayuda nyine ni ya miryango itatu yabagahoye, n'umuryango wa Yuda, n'umuryango wa Isakari, umuryango wa Yuda n'uwa Zebuloni. Inyuma y'iyo miryango hakaba hari umuryango wa Gadi n'uwa Rubeni n'uwa Simeyoni. Noneho hakazaho Abalewi batwaye ihema ry'ibonaniro. Inyuma y'Abalewi hakazaho umuryango wa Benyamini, wa Efurayimu n'uwa Manase. Na nyuma yaho hakaza umuryango wa Asheri n'uwa Dani n'uwa Naftali. Nuko bagendaga berekeye ahandi hantu Uwiteka yabaga babwiye kujya. Ikindi cya kabiri, kuva ihema ry'ibonaniro ryakuzura, Abisiraheli bayoborwaga n'inkingi y'igicu ku manywa nyine yabaga isa n'igicu, ariko nijoro yabaga isa n'umuriro. Icyo gicu rero nicyo cyagenaga igihe runaka bari bumara ahantu, kuko nyine iyo Abisiraheli babaga bari bumare igihe ahantu, icyo gicu cyamaraga igihe kitagenda, noneho baba bari bugende kikazinduka mu gitondo icyo gicu kigenda, bagahita bamenya ko igihe cyo kugenda kigeze, bagashingura amahema yabo n'ihema ry'ibonaniro, barangiza bagakora urugendo nka kwa kundi tumaze kubisobanura hejuru. Turebye ku murongo wa ku gice cya cyenda, umurongo waho wa 20 muri iki gitabo cyo kubara tubibonamo cyane. Igice cya cyenda umurongo wa 20, reka tugerageze nako tuhasome turebe icyo havuga. Bahani mwinshi, hari igihe byabaga ngombwa ko bimuka bitewe nyine kuko kuva ihema ry'ibonaniro ryakuzura, Imana niyo yagenaga nyine uburyo Abisiraheli bagomba kugenda n'uburyo bagomba kugendamo nyine igihe bagomba kwimukira ahantu bari bamaze iminsi bakambitse. Ubwo byabaga ngombwa kubazinga ihema ry'ibonaniro bakaritwara bakariremereza Abalewi, asigaye Abalewi bakagenda hagati batwaye ihema ry'ibonaniro, ibikoresho nyine by'ihema ry'ibonaniro nk'uko tumaze kubibona hejuru, kugeza igihe bazagerera ahandi hantu Imana ibabwira kongera gushinga amahema bakayashinga. Rero iyo turebye uburyo bagendaga, nuko iyo bahagurukaga imbere yabo hahaga hari umuryango w'Abayuda. Ubwo umuryango w'Abayuda nyine ni ya miryango itatu yabagahoye, n'umuryango wa Yuda, n'umuryango wa Isakari, umuryango wa Yuda n'uwa Zebuloni. Inyuma y'iyo miryango hakaba hari umuryango wa Gadi n'uwa Rubeni n'uwa Simeyoni. Noneho hakazaho Abalewi batwaye ihema ry'ibonaniro. Inyuma y'Abalewi hakazaho umuryango wa Benyamini, wa Efurayimu n'uwa Manase. Na nyuma yaho hakaza umuryango wa Asheri n'uwa Dani n'uwa Naftali. Nuko bagendaga berekeye ahandi hantu Uwiteka yabaga babwiye kujya. Ikindi cya kabiri, kuva ihema ry'ibonaniro ryakuzura, Abisiraheli bayoborwaga n'inkingi y'igicu ku manywa nyine yabaga isa n'igicu, ariko nijoro yabaga isa n'umuriro.
icyo gicu rero nicyo cyagenaga igihe runaka bari bumara ahantu, kuko nyine iyo Abisiraheli babaga bari bumare igihe ahantu, icyo gicu cyamaraga igihe kitagenda, noneho baba bari bugende kikazinduka mu gitondo icyo gicu kigenda, bagahita bamenya ko igihe cyo kugenda kigeze, bagashingura amahema yabo n'ihema ry'ibonaniro, barangiza bagakora urugendo nka kwa kundi tumaze kubisobanura hejuru. Turebye ku murongo wa igice cya cyenda, umurongo waho wa 20 muri iki gitabo cyo kubara, tubibonamo cyane. Igice cya cyenda, umurongo wa 20, reka tugerageze nako tuhasome turebe icyo havuga. Igice cya cyenda, umurongo wa 20. Haravuga ngo ubundi icyo gicu cyamaraga iminsi mike ku buturo, maze itegeko ry'Uwiteka rikabagumisha aho babambye amahema, akaba ari ryo ribahagurutse. Rero tubona iki gicu nyine aricyo cyagenaga ukuntu Abisirayeli bahaguruka. Noneho mu gice cya 10 tubona Abisirayeli bahaguruka Sinayi bakagana mu butayu bwa Parani, cyangwa se muri bwa butayu twabonye bw'i Kadeshi nyine buri mu butayu bwa Parani n'ubutayu bwa Zini. Igice cya 10, umurongo waho wa 12, turebe ukuntu havuga. Aravuga ngo duhereye ku murongo wa 11, aravuga ngo mu mwaka wa 2 mu kwezi kwawo kwa 2, kuko twahereye hari mu kwezi kwa 1, ngo ku munsi wa 20 cya gicu giterurwa ku buturo bw'ibihamya. Abisirayeli barahaguruka bava mu butayu bwa Sinayi bakurikije ibyo bari bategetswe by'urugendo, icyo gicu gihagarara mu butayu bwa Parani. Gihagaze mu butayu bwa Parani rero niho bongeye gushinga amahema. Noneho tubona bakigera mu butayu bwa Parani igice cya 11, ikintu batangira gukora ari ubwigomeke, duhereye ku murongo wa 4 kugeza ku murongo wa 6 igice cya 11, ngo twabonye nyine ukuntu Imana yari yo kwizerwa ariko abantu bayo bakaba batarayizeraga. Turebe ku murongo wa 4 kugeza ku wa 6, aravuga ngo abanyamahanga y'ikivange bari hagati y'Abisirayeli batangira kwifuza. Mu by'ukuri nyine hari ukuntu byari bicitse, nanyihanganira, ariko iyo tugeze nyine mu gice cya 11, Abisirayeli bamaze guhaguruka bavuye mu butayu bwa Sinayi berekeje mu butayu bwa Parani cyangwa se Kadeshi, niho nyine Abisirayeli nyine batangira imyivumbagatanyo yabo ku Mana. Kuko turebye nko mu gice cya 11, umurongo wa 4 kugeza ku wa 6, niho twari tugeze. 11, umurongo wa 4 kugeza ku wa 6, ngo abanyamahanga y'ikivange bari hagati y'Abisirayeli batangira kwifuza. Abisirayeli nabo bongera kurira baravuga bati, ninde uzaduha inyama zo kurya? Twibutse ya mafi twarira gusa tukiri muri Egiputa, n'amadegede n'amapapayi n'ubutunguru bw'ibibabi. By'ibibati n'ubutunguru bw'ibijumba n'udutunguru cumi, ariko none turumye, ntacyo dufite, nta kindi tureba kitari manu. Aha tubona mu by'ukuri Abisirayeli batangiye kwanga kurya manu Uwiteka yabahaga, ibiryo nyine bimanutse mu ijuru, bagatangira kwivovota nyine bashaka ngo kurya ngo bari gukumbura ngo utunguru two mu Egiputa, ngo amafi ngo bariraga ubuntu, hamwe n'ibindi bintu nyine byinshi bigiye bitandukanye. Noneho bigatuma rero nyine Uwiteka bikongereza uburakari bwe, bityo icyo gihe akabateza mugiga ikicamo benshi muri bo nyine, kuko Uwiteka nyine muri maranga kamere ye tutakwirengagiza cyangwa se ngo dutere umugongo, nuko nyine agira uburakari n'umujinya. Hanyuma ndetse
nyuma y'icyo gihe tubona mu gice cya 12 hagaragara Miriamu na Aroni banegura Mose kubw'umugore nyine yari yarashatse w'Umunyetiyopiyakazi, bityo Imana igateza Miriamu ibibembe. Ariko Mose akamusabira Miriamu agakira. Noneho mu gice cya 13 niho hagaragara Uwiteka abwira Mose ngo atore abagabo 12 bajye gutata igihugu nyine Imana iba yarabahaye nyine ko bazahindura bakagituramo, ndetse yaranabateguye. Noneho abagabo 12 bakazamuka bakagerayo, ariko bagaruka bagatera abantu ubwoba, bakabazanira inkuru y'incamugongo y'uko babonye Abanaki n'Abamaleki n'abandi. Nuko nyine bateza abantu ubwoba, bituma abantu bongera kwivovotera Imana. Ku gice cyaho cya 14 umurongo wa kabiri kugeza kwa kane, ariko nidushaka duhere ku wa mbere, haravuga ngo iteraniro ryose ritera hejuru rirataka, abantu iryo joro bararira. Abisiraheli bose bitotombera Mose na Aroni, iteraniro ryose rirababwira riti, yaba twaraguye mu gihugu cya Egiputa cyangwa yaba twaraguye muri ubu butayu, Uwiteka tujyanira iki muri icyo gihugu kugira ngo tuhicirwe n'inkota? Abagore bacu n'abana bacu bazaba iminyago, ikiruta si uko twakwisubirira mu Egiputa. Baravuga bati, twishyirireho umugaba dusubire mu Egiputa. Mu by'ukuri tubona hano Abisiraheli nyine bari gushaka gusubira mu Egiputa. Cyakoze yenda Yoshuwa mwene Nuni na Kalebu mwene Yefuni bakagerageza kubakomeza ndetse no kubaha nyine ihumure ry'uko nyine igihugu kimeze, ariko bakarushaho kwinangira bakanga. Bityo rero bakongera bakikongereza uburakari bw'Uwiteka, ari byo tubona mu gice cya 14 umurongo wa 28 kugeza kuwa 30, cya 14 umurongo wa 28 kugeza kuwa 30. Ariko nyine tubona ngo Uwiteka abwira Mose na Aroni ati, nzagezaho kwihanganira ibiteraniro ribiri nyitotombera duhereye kuri 26. Munumvise kwitotomba kw'Abisiraheli banyitotombera, babwira uti, Uwiteka aravuga ati, ndahiye guhoraho kwanjye yuko ntazabura kubagirira ibyo mwavugiye mu matwi yanjye. Intumbi zanyu zizagwa muri ubu butayu, ababazwe mwese, abamaze imyaka 20 n'abasigaje n'abayisagije mwese mwanyitotombeye. Ni ukuri ntimuzajya mu gihugu narahije kumanika ukuboko yuko nzabatuzamo, keretse Kalebu mwene Yefune na Yoshuwa mwene Nuni. Tubona mu by'ukuri Abisiraheli nyine Uwiteka abarakarira, akababwira ko abenshi batazigera bajya mu gihugu cy'isezerano Uwiteka nyine yari yarabarahiye, abari hagati y'imyaka 20 na 50 nyine ngo bazagwa mu butayu. Ndetse Imana ibabwira ko aho kumara iminsi 40 mu butayu ngo bazahamara imyaka 40 nyine kubera icyo gikorwa bakoze cy'uko hari igihugu Imana iri kubaha, barangiza ntibayiringire ngo bakijyemo. Turebye ku murongo wa 14 mu gice cya 14 umurongo wa 34 kugeza ku murongo wa 35, haravuga ngo nk'uko iminsi ingana mwatatiye mu icyo gihugu ari 40, umunsi uzahwana n'umwaka niyo muzamara muriho, igihano cyo gukiranirwa kwanyu kwinshi uko imyaka ari 40, kandi muzamenya ko nabahindutse. Tubona nyine abatasi baratasi iki gihugu iminsi 40, bakagaruka bazanye inkuru, bazanye n'iseri z'inzabibu, ariko Abisiraheli bakanga kukijyamo. Rero nyine bazanye nyine ibintu byose byerekana ko ari igihugu cy'amata n'ubuki nk'uko bari barabibwiwe, ariko Abisirayeli bakacyanga. Uwiteka agahita avuga ko imyaka 40 bamaze batata icyo gihugu ariyo myaka nyine n'ubundi bazamara mu by'ukuri, nako iminsi bamaze batata igihugu igomba kungana umubare wayo n'imyaka bazamara nyine batarinjira muri icyo gihugu nk'igihano cy'Uwiteka. Tubona rero
Nana yongera kubabwira tubona abo bagabo mu by'ukuri bahita bongera bakagira ubwoba bakiyandayanda bakajya gutera igihugu, ariko bagahita batsindwa burundu ku buryo bahita bagaruka. None Imana ikabaha urugendo rushya rwo kongera gusubira mu butayu, ariho nyine bagenda imyaka 40. Twibuke ko aha hari mu mwaka wa kabiri gusa bahagurutse bavuye mu Egiputa. Noneho mu gice cya 15 Imana nyine yongera kubabwira ukuntu bagomba kujya batanga ibitambo ndetse ikanatanga umwanzuro ku muntu ukora ibyaha yabyitumye, mu gice 15 umurongo wa 30 kugeza ku wa 31. Gusa nanone Imana itegeka Abisiraheli gushyira incunda ku makanzu yabo kugira ngo bajye bazirikana isezerano ry'Imana nk'uburyo bwo kubarindira mu isezerano. Ibyo tubibona mu gice cya 15 umurongo wa 37 kugeza ku wa 40. 15, 37 kugeza ku wa 40. Nyine izi ncunda tubona n'abafarisayo bari bazifite ntabwo ari ibintu nyine bari barizaniye, ariko ni ibintu nyine Imana iba yarahaye Abisiraheli kugira ngo bajye barushaho kwibwira nyine isezerano bagiranye n'Imana, kuko nyine baryicaga buri munsi nk'uko Imana nyine ivuga ngo isezerano ryanjye bararyishe. 37 aravuga ngo Uwiteka abwira Mose ati, bwira Abisiraheli batere incunda ku misozo y'imyenda yabo, bagumye kubikora mu bihe byabo byose, kandi badode incunda zo ku musozo wose agashumi k'umukara wa kabayonga. Izo ncunda muzazambarire kugira ngo muzitegereze mwibuke amategeko y'Uwiteka yose muyitondere, mwe gukurikiza kwifuza kw'imitima yanyu n'ukw'amaso yanyu bikunda kubavusha mu isezerano, kugira ngo mwibuke mwitondere amategeko yanjye yose mubere Imana yanyu abera. Dore rero nyine Imana ihita yongera nyine ikabibutsa ibintu yakundaga kubabwira mu Balewi, ikababwira ko badakwiye kugendera ku bitekerezo byabo n'uko bibwira ibintu, ahubwo bakwiye nyine kwizera Imana akaba ariyo baberaho. Bityo rero ikababwira nyine ngo badode incunda ku makanzu yabo kugira ngo bajye bahora bazirikana isezerano ry'Imana. Mu gice cya 16 dukomeje tubona Kora na Datani na Abiramu, cyane cyane Kora yari Umulewi bo mu muryango wa Kohati, bashaka bigomeka bakanga ubuyobozi bwa Mose na Aroni, bashaka gusimbura ubutambyi bwariho, ari byo tubona mu by'ukuri mu gice cya 16 umurongo wa 10. Haravuga ngo nawe Kora akwiyegezanya hafi na bene wanyu Abalewi bose, none murashaka n'ubutambyi. Baba bashaka nyine gufata ubutambyi nyine kugira ngo nyine bigomeke kuri Mose na Aroni. Ariko icyo gihe bikongereza uburakari bw'Uwiteka, ubutaka bukasamba bukabamira, hanyuma n'abandi bambari babo bagatwikwa n'umuriro. Iyo dukomeje tubona Abisiraheli bongera kwitotombera Uwiteka, bashinja Mose na Aroni ko bishe abantu b'Uwiteka mu bice 17. Icyo gihe ubwiza bw'Uwiteka buraboneka buri mu ihema. Noneho bamwe bagatangira gupfa, ariko Aroni akabahongerera, bityo Imana igahagarika umujinya wayo yari yabateje mu gika. Noneho Aroni yahongerera Abisiraheli, Imana nyine igahagarika gukomeza kubasukaho uburakari bwayo. Iyo dukomeje tubona nyine Imana iri gushyiriraho nyine Abalewi uburyo bagomba kubaho, uretse mu by'ukuri nyine ibitambo bari bemerewe kuryaho, ariko Imana nyine yongera no guha Abalewi ikindi kintu
cyitwa yuko nyine iteraniro ry'Abisirayeli bagomba kujya babatura kimwe mu icumi, ariko Abalewi nabo bagafata kimwe mu icumi bakagitanga kugira ngo bakomeze kubaho, kuko nyine Imana ibabwira amagambo akomeye, ikababwira ko ariyo gakondo yabo n'umugabane wabo, bityo badakwiye kugira nyine ikindi kintu bakora uretse kwerekeza amaso yabo nyine ku Uwiteka, bakabaho batambira Uwiteka nyine ibitambo no guhongerera ubwoko bw'Abisiraheli no kurinda iby'ubuturo bw'Uwiteka ariryo hema ry'ibonaniro. Bityo rero bigatuma nyine Uwiteka ategeka uko bagomba kubaho, yuko uretse nyine portion bafataga ku bitambo, Abisiraheli bagomba kujya babaha kimwe mu icumi, ndetse bakabaha n'uburiza bw'amatungo, yewe n'uburiza nyine bw'amatungo, ndetse uburiza bw'abantu nabwo bwari bwareguriwe Imana, Imana ikabwegurira Abalewi, ariko ikababwira ko abantu bagomba kujya babacungura, noneho nyine bakabacunguza amatungo, abantu n'amatungo azira bagomba kujya nyine babicungura. Iyo dukomeje mu gice cya 20 tubona butayu bwa Zini ariho Miriyamu agwa, ndetse tukabona ari cyo gihe iteraniro ribura amazi, bakongera bakitotombera Uwiteka, nabo tubona nyine ubwiza bw'Imana bwongera kugaragara nk'uko byari bisanzwe biba nyine Abisiraheli bitotombeye Uwiteka. Igice cya 20 umurongo wa 3 kugeza ku wa 5, igice cya 20 umurongo waho wa 3 kugeza ku wa 5, aravuga ngo abantu batonganya Mose baramubwira bati, iyaba twarapfuye ubwo bene wacu bapfiraga imbere y'Uwiteka, kandi mwazaniye iki iteraniro ry'Uwiteka muri ubu butayu ngo dupfiremo n'amatungo yacu? Mwadukuriye iki muri Egiputa mukatuzana aha hantu habi? Si ahantu habibwa, si ahantu hamera imitini cyangwa imizabibu cyangwa amakomamanga, kandi hagira amazi yo kunywa, ntihagira amazi yo kunywa. Rero tubona ahantu nyine Abisirayeli bitotombera Uwiteka, Uwiteka nyine akagaragara muri bo, icyubahiro cye kikongera kikagaragara. Iki gihe Uwiteka abwira Mose na Aroni gukura amazi mu gitare, aha niho Imana irahira Mose na Aroni yuko batazinjira mu gihugu cya Kanani, kuko batizeye Imana ngo bagaragaze kwera kwayo imbere y'Abisirayeli. Aha kandi niho Abisirayeli basohoka mu butayu bagatangira kugenda baca mu bwoko butandukanye mu nzira bagana mu gihugu cy'isezerano, ubwo nyine ya myaka 40 mu by'ukuri biri kugera ku musozo. Babanza gucamo Abedomu, Abedomu bakanga kubaha inzira. Abedomu mwibuke ko ari abantu bava mu muryango wa Esau. Mu gice cya 21 tubona bongera kwivumbura kubera urugendo bagize nyine, ubwo urumva bagiye guca muri Edomu, Abedomu bakabima inzira, byabaye ngombwa ko bazenguruka. Rero urwo rugendo bagize bakikira igihugu cy'Abedomu niho bongera kwivumbura mu gice cya 21 ku murongo waho wa 5, igice cya 21 murongo waho wa 5, abantu bavuga Imana na Mose nabi bati, mwadukuriye iki muri Egiputa mukatuzana gupfira mu butayu, kandi nta mitsima tuhaboneye, akaba ari nta mazi, kandi tubihiwe n'iyi mitsima mibi? Rero icyo gihe byatumye ngo Uwiteka yohereza inzoka z'ubusagwe, ari bwo nyine ziza zikabarya, noneho abarembejwe Imana Mose yahita akira, ikamubwira gucura inzoka mu muringa akayimanika ku giti cy'ibendera, abashigaye igiti cy'ibendera, noneho akaba umuntu wese yazayireba akabasha gukira. Aha rero niho tubona nyine tubona bakomeza urugendo, Imana ikabagabiza Sihoni na Ogi, abami b'Abamori n'ab'i Bashani.
tubona mu gice cya 22 bagiye guca mu bihugu by'i Mowabu. Noneho Baraki wari umwami waho, umwami wa Mowabu, yumvise ko bagiye kuhaca agatuma ku muhanuzi wari usanzwe hari witwaga Baraki, agatuma ku muhanuzi witwaga Balamu ngo aze kuva mu bwoko bw'Imana nyine, kuko yari yamaze kubona karama ya jyambaboko. Ariko Balamu Imana mu bugabe bwayo iramukoresha akajya abahesha umugisha, kuko ishyira amagambo yabo nyine mu kanwa ke. Iyo tugeze rero ku gice cya 25 tubona Abisiraheli bagwa mu buryarya bwa Balamu, bagasenga ibigirwamana bakanasambana, aribyo tubona muri verse cyangwa se mu murongo wa 30, mu gice cya 31, umurongo wa 16, mu gice cya 31, umurongo wa 16 niho babivuga cyane, bakavuga ko Abisiraheli nyine baje kugwa mu buryarya bwa Balamu, bakongera bakikongereza umujinya w'Imana. Umurongo wa 16, igice cya 31, aravuga ngo dore abo ni bo bacumuje Abisiraheli ku Uwiteka mu by'i Pewori, babitewe n'Imana n'inama za Balamu, bituma mu gitero iteraniro ry'Uwiteka. Iki gihe rero tubona nyine Abisiraheli bongera kwikongereza umujinya w'Uwiteka kubera kumwigomekaho, bigatuma mu giga nyine ibatera ikicamo benshi. Ndetse tubona ibi bintu byongera kugaragara mu byakozwe mu byahishuwe ibice bibiri, umurongo wa 14, bari kongera kugaragaza uburyarya bwa Balamu, uburyo yabwiye Abisirayeli nyine, uburyo nyine yagiriye Baraki inama yo gutuma nyine Abisirayeli bagwa mu busambanyi, bagasenga na Bayali y'i Pewori. Icyo gihe rero Imana ibateza mu giga. Ariko icyo gihe Feniyasi yari umuhungu w'imfura wa Eliezeri, akaza guhinguranya icumu umugore w'Umowabu kazi n'umwisiraheli w'umugabo, kubera nyine ibyaha byabo, bityo bigatuma nyine Imana ihosha uburakari bwayo ku Bisiraheli. Nyuma y'icyo gihe rero tubona Imana yongera gutegeka Mose na Eliyazari kubara Abisiraheli bundi bushya, generasiyo nshya, bakitegura kwinjira mu gihugu nyine Uwiteka baha. Aha niho Uwiteka abwira Mose nawe ko urupfu rwe ruri hafi, ku bice 27, ku murongo wa 15 rero kugeza ku murongo wa 19. Ikintu gitangaje ni response ya Mose, Uwiteka amubwiye ko nyine azapfa. Umurongo wa 15 aravuga mu Mose abwira Uwiteka ati, Uwiteka Imana y'imyuka y'abafite umubiri bose atoranya umuntu wo gutwara iteraniro, wo kubajya imbere ava mu rugo akabahura no kubajya imbere aragaruka no kubajya imbere arugarukamo akabacyura, kugira ngo iteraniro ry'Abisiraheli ritamera nk'intama zitagira umwungeri. Iki gihe nibwo Uwiteka ahita abwira nyine Mose ngo atoranye Yoshua mwene Nuni, aba ari we nyine ukomezanya n'Abisiraheli. Mu bice bisigaye rero tubona nyine Imana iha Abisiraheli andi mategeko, ndetse yewe ikanabaha gutsinda ubwoko bwari buturanye nyine na Yorodani, ariho Abagadi n'Abarubeni ndetse n'igice gitoya cy'Abifurayimu bahita basaba kwiturira nyine ku mpande z'umugezi waba nyine ku mpande z'umugezi wa Yorodani. Ikindi kintu tubona muri iki gice, muri iki gitabo, ni umudugudu w'ubuhungiro. Mu by'ukuri werekanaga ukuntu iyo umuntu yabaga yishe umuntu atabigambiriye, yagombaga kujya mu mudugudu w'ubuhungiro kugira ngo abashe kuhakirira. Nabyo bishushanya nyine yuko umunyabyaha nyine nta bundi buhungiro afite uretse ubwa Yesu Kristo. Rero bavandimwe, iki gitabo tubona mu magambo yacyo mu bice 10 mu bice 10 by'urwandiko Paul yandikiye Abakorinto, yongera kwirefera ku bintu byabaye muri iki gitabo. Impamvu Paul yongera kubyireferaho
ni ukugira ngo ababwire ko nyine byabaye akabaro. Reka tuhasome turebe nyine icyo genda kutwigisha ibintu byabaye ku Isiraheli muri iki gihe. Mu rwandiko numva ari urwa mbere Paul yandikiye Abakorinto, igice cyaho cya cumi, urwa mbere n'urwa kabiri. Kandebe ni urwa mbere, haravuga ngo: bene data, sinshaka ko mutamenya yuko basogokuruza bose bari munsi ya cya gicu, kandi yuko bose baciye mu nyanja yigabanyije, bose bakabatirizwa muri icyo gicu no muri iyo nyanja gutegekwa na Mose, bose bagasangira ibyo kurya by'umwuka na bya byo kunywa by'umwuka, kuko banywaga ku gitare cy'umwuka cyabakurikiranaga, kandi icyo gitare cyari Kristo. Ariko abenshi muri bo Imana ntiyabishimiye, nicyo cyatumye barimbukira mu butayu. Ariko ibyo byabereyeho kugira ngo bitubere akabarore, ngo tutifuze ibibi nk'uko babyifuje. Nuko rero ntimugasenga ibishushanyo nk'uko bamwe muri bo babisengaga, nk'uko byanditswe ngo: abantu bicajwe no kurya no kunywa bagahagurutswa no gukina. Kandi ntimugasambane nk'uko bamwe bo muri bo basambanaga, bigatuma hapfa abantu inzovu ebyiri n'ibihumbi bitatu ku munsi umwe. Kandi ntimukagerageze umwami wacu nk'uko bamwe bo muri bo bamugerageje bakicwa n'inzoka. Ntimukivovote nk'uko bamwe bo muri bo bivovose bakicwa n'umurimbuzi. Ibyo byabereyeho kutubera akabarore, kandi byandikiwe kuduhugura twebwe abasohoreweho n'imperuka y'ibihe. Nuko rero uwibwira ko ahagaze yirinda atagwa. Amen. Aha tubona Paul yongera kwirefera kuri uru rugendo rw'Abisiraheli kugira ngo yerekane ko mu by'ukuri abantu ibihamya byo kwizera kuri bitajya bitandukana no kubaha Imana, kugira ngo mu buzima bwacu tujye twigenzura turebe ko nimba nyine ari ubuzima bwiringira Imana, bwumvira Imana, buyubaha. Kuko tubona nyine Abisiraheli ikintu cyatumye abenshi bagwa mu butayu bakarimbukira mu butayu, ariko nyine batigeze bumvira Imana, batigeze bubaha Imana. Rero ni ukuvuga ngo isezerano ry'Imana mu by'ukuri ntabwo rijya risigana na obedience cyangwa se kumvira Imana cyangwa se kubaha Imana, kuko nyine Imana ni Imana, twe tukaba abantu. Rero mube amahoro bavandimwe, tuzakomeza muri iki cyumweru twongera kureba ku gitabo cyo gutegeka kwa kabiri.